beshaho, rivuga ngo baho mu gihe bari gupfa, rivuga ngo rama mu gihe bari gukenyuka, rivuga ngo shaka mu gihe utari gushaka, rivuga ngo kira mu gihe wari urwaye. Itegeko ry'umwami Imana riri ku buzima bwawe. None rero nk'uko Kristo yaducunguriye kuvanwaho umuvumo w'amategeko, hari amategeko yarashyizweho na ba sekuruza, hari amategeko yarashyizweho n'abarozi, ariko aka kanya Imana irakubwira ngo iri tegeko rikuweho, iri tegeko ryategetswe ku buzima bwawe, ngo uzapfa udakize, ngo uzapfa ntaho wigejeje, ngo uzapfa ntacyo ubonye. Iryo tegeko rikuweho, Imana irikuyeho, kuko Imana iragukeneye, kuko uri umuntu w'ingenzi, uri umuntu w'umumaro, uri umuntu w'agaciro imbere y'Imana. Mu maso y'Imana uri umuntu ukomeye, uri umuntu w'agaciro. Humura, tuza, wikugwa umutima n'ibyo ubona. Hari itegeko ryategetswe ku buzima bwawe. Iyi saha rigiye gukurwaho, iyi saha Imana irikuyeho. Imana ihinduye ubuzima bwawe. Hari ahantu Imana igukuye, kuko wemeye kuva mu byaha, kuko wemeye kuva mu ngeso mbi. Imana igiye kukugeza ahantu ukwiye kuba uri, igiye kukwicaza mu ntebe wari ukwiye kwicaramo, igiye kuguha agaciro wari ukwiye, igiye kuguha icyubahiro wari ukwiye. Imana igiye kuguha urugo wayisabye, Imana igiye kuguha ubuzima wayisabye, Imana igiye kuguha imibereho wayisabye. Ariko ikigusaba, kubera ko wamaze kuva mu cyaha, kubera ko wamaze kureka ikibi, niyo mpamvu Imana yiteguye kukugirira neza. Ikigusaba ni kimwe, iracyagusaba guhindukira ukava mu byaha, iracyagusaba kwezwa. Imana ibwiye Aburahamu ngo nave mu gihugu cya Setera, nave muri Uri y'Abakaludaya. Abakaludaya bari abantu bacuruza ibigirwamana. Rero Imana imukuye muri Uri, Imana imukuyeyo, irashaka agera muri Kanani ye. Imana irashaka ko winjira muri Kanani yawe, ariko kugira ngo ugere muri Kanani yawe iragusaba kugira ibyo usiga, iragusaba kugira ibyo ureka. Urasiga ingeso mbi, urasiga ibyaha, urasiga ibikubata, urasiga ibikugenza, kugira ngo ubone kwinjira muri Kanani yawe. Imana iragukeneye, Imana iragushaka. Nakubwira ngo iyi saha Imana yiteguye kugira neza. Ba maso usenge, ba maso usenge. Yesu ashimwe. Bene data, nshuti z'umusaraba, tubahaye ikaze kuri Minijuru TV, ikusanyirizo ry'ibitekerezo, ubutumwa, ibiganiro, inyigisho, inama, indirimbo n'ibindi. Turabakiriye rero, ni karibu, tubahaye ikaze. Abari mu gihugu cy'u Rwanda, mu mujyi wa Kigali, intara y'Iburasirazuba, amajyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, Tanzania, Uganda, Congo, Kenya, Mozambique, Zimbabwe, Zanzibar, abari Afurika y'Epfo, abari Ethiopia, abari no mu bihugu no mu migabane itandukanye, abari muri Amerika, abari Canada, abari mu Bufaransa, abari mu Bwongereza, abari mu Bubiligi, abari Colombia, abari ahantu hatandukanye, mwese ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Reka dusenge Imana. Data, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ngushimiye ineza n'urukundo rwawe, ngushimiye ko abanye natwe uyu mwanya. Rero turagusabye ngo bane natwe mu ijambo tugiye kumva, ugire aho dukora n'aho tugeza. Ngiye ugiye kurivuga n'aba ari njye, abaryumva n'aba ari bo. Wiheshe icyubahiro, Mwuka Wera aganze ku buzima bwanjye, Mwuka Wera ngereho, ndetse n'abazaryumva bose bategura imitima yabo, babashe kumva no kumvira. Mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, wakoze, amen. Nabazaniye rero ijambo nk'uko bisanzwe, bene data. Ijambo rikubwira ngo va mu byaha, va mu byaha, va mu byo urimo, va mu bikugose, va mu bikugwanya. Rikubwira ngo hari ahantu Imana igiye kugukura, riravuga ngo hari ahantu Imana igiye kugukura ikugeze aho yateguye kuba. Hari ahantu Imana igiye kugukura ikugeze aho yateguye kuba. Bibiliya iratubwira mu Itangiriro inkuru y'uwo bita Aburahamu. Yitwaga Aburahamu, Imana imuhindurira izina. Mbere yuko imuhindurira izina, yabanje kumubwira ngo nave muri Uri y'Abakaludaya kwa Setera, ajye mu gihugu izamwereka. Icyo gihugu izamwereka yarakimuhishe, ntiyakimubwira, ariko nyuma iza kumumenyesha ko ari Kanani. Rero Imana irakubwira wowe nkurikiye aka kanya, iyi saha, uyu munota, irakubwira ngo va muri Uri y'Abakaludaya, va mu byo urimo, va mu cyaha, va mu kibi, va mu ngeso mbi, va. Imana yashaka ko hari ahantu uva. Bibiliya, reka dusome icyo itubwira. Iratubwira ngo Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu, ujye usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka.
Imana iramubwira ngo va mu gihugu cy'iwanyu ujye mu gihugu nzakwereka. Iramubwira ngo usige n'umuryango wa so, usige byose. Imana itegetse Aburahamu gusiga byose akayikurikira, gusiga umuryango, gusiga ibyo yari atunze, gusiga, yasize byinshi cyane. Mu byo yasize harimo n'ibigirwamana byo kwa Setera. Aramubwira ngo ujye mu gihugu nzakwereka, ati nzaguhindura ubwoko bukomeye. Imana ibwira Aburahamu ko izamuhindura ubwoko bukomeye, ubwoko bukomeye. Irangije iramubwira ngo uzaba umugisha. Harimo guhinduka ubwoko bukomeye uhinduwe n'Imana. Iyo umaze guhinduka ubwoko bukomeye uhinduwe n'Imana, uba umugisha. Uba umugisha. Kuba umugisha ni ukuhe? Ni uko abantu hari icyo bagukeneraho bakakibona. Ni uko uba ubasha gukemura ibibazo abantu bamwe bafite. Hari ibibazo bimwe abantu bahura nabyo ubasha gukemura. Uba uri umuntu w'ingenzi ku bantu. Uba uri umuntu w'ingenzi muri karitsiye utuyemo. Uba uri umuntu w'umumaro mu gihugu cyawe. Uba uri umuntu w'umumaro mu isi ubarizwamo. Uba uri umuntu w'umumaro mu itorero ubarizwamo. Imana ibwira Aburahamu ngo uzaba umugisha, ngo kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Kubera ko uri umugisha, nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Uri umugisha kugira ngo umuntu abone umugisha, nuko azakwifuriza umugisha. Mu kukwifuriza umugisha kwiwe bizatuma njyewe muhereza umugisha, kubera ko yakwifurije umugisha. Umva mwene data, Imana iragusaba kuva mu byaha, iragusaba kuva muri Uri y'Abakaludaya, iragusaba kuva muri karande zo mu muryango, iragusaba kuva mu matiko, iragusaba kuva mu ntonganya, iragusaba kuva mu byo urimo wishingikirije. Imana iragusaba kubivamo. Numara kubivamo ujye mu gihugu irakwereka. Hari Kanani Imana yagusezeranije, hari Kanani Imana itujyanamo, hari Kanani Imana ikwerekezamo, ariko iragusaba ngo uve mu byaha, iragusaba kuve mu byo wibwira. Imana iri kugusaba kuva muri Kanani, Imana iragusaba kuva muri Babuloni, Imana iragusaba kuva muri za ngeso zawe mbi. Imana iragusaba kugira ibintu uvamo ikagira aho ikujyana. Kugira ngo ubone Kanani yawe ni uko igusaba gusiga byose. Iragusaba gusiga ibyo witaga inyungu zidakiranuka, iragusaba gusiga ibyo witaga inyungu bitarimo gukiranuka, biragusaba kureka ibyo wakoraga bitarimo gukiranuka. Imana iragushaka. Bibiliya iratubwiye ngo nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Abakwifuriza umugisha bazabona umugisha kubera ko uri umugisha. Ni ukuvuga ngo icyo ushaka abantu bakugirira abe icyo ubagirira. Kugira ngo abantu babone umugisha uvuga uturutseho ni ukuba uri umugisha. Kugira ngo ubone umugisha ni uko uhura n'abanyamugisha. Imana iguhuze n'abanyamugisha. Imana iguhuze n'umuntu yateguye ku buzima bwawe urimo umugisha wawe. Ariko mbere y'uko iguhuza nawe irabanza ikugira umugisha. Bibiliya yatubwira ngo kandi uzakuvuma nzamuvuma. Ntabwo Imana izavuma utakuvumye. Ntabwo Imana izavuma uwo washatse kuvuma, ahubwo uzakuvuma izamuvuma. Kubera ko wowe utari umuvumo ahubwo uri umugisha. None umuntu nakohereza umuvumo, nta muvumo ufata umugisha. Aho kugira ngo ufate umuvumo uzafata umugisha. Rero aka kanya umuvumo wiba kuvumye uzasubira ku buzima bwe. Rero nagusabira umugisha kuko uri umugisha azabona umugisha. Nagusabira umuvumo kuko utari umuvumo azabona umugisha, azabona umuvumo. Wa muvumo agusabiye uzahindukira umusange. Ariko nagusabira umugisha, umugisha uzakobaho. Iyi saha nabwiwe ngo babwire ngo Imana yashaka ko mugiraho muva. Imana yashaka ko muva muri Uri y'Abakaludaya. Imana yashaka ko muva mu byaha. Imana yashaka ko muva mu ngeso mbi. Imana yashaka kuva mu byo wibwiraga. Ushobora kuba nta byaha ubwira bikabije, ariko hari ingeso zakunaniye, hari uburyo witwaraga nabi. Imana iragusaba kugira ahantu uva. Imana ibwira Yesaya yari ishaka gutegura umuntu yatuma ngo ninde watugendera. Yesaya aravuga ngo ni igihe bari gutuma. Ariko mbere y'uko avuga ngo ni igihe bari gutuma, yarabanje ifatika riri mukoza ku munwa. Iramubwira ngo iri gukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe gukuweho, ibyaha byawe urabibabariwe. Yesaya yahamagawe atarakozwe ikara ku munwa, ariko Imana yareba iravuga ngo kugira ngo umbe Yesaya, reka manze mukoze ikara ku munwa. Nimukoze ikara ku munwa, ibyo azavuga byose azavuga ibiturutse kuri nge. Ntabwo azavuga ibintu yikuriye mu kanwa ke, ntabwo azavuga ibintu yihimbiye, ahubwo kuko yakorejwe ikara ku munwa
azavuga ibyo mushyizemo. Imana iramutegura, ariko iri kumutegura kugira ngo imutume. Ibanza kumukoza ikara ku munwa kugira ngo ibyo azavuga byose bitazaba biturutse mu ntekerezo ze, bitazaba biturutse mu myumvire ye, bitazaba biturutse mu migendere ye, ahubwo bizaba biturutse ku Mana. Rero kugira ngo bituruke ku Mana, ni uko Imana yabanje kumukoza ikara hehe? Ku munwa. Irangije amubwira ngo iri gukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe gukuweho, ibyaha byawe byose ugize ute? Urabibabariwe. Imana iramubabarira, ariko ni uko Yesaya yemeye gutumwa n'Imana. Reka twongereho amagambo dusanga mu gitabo cy'Abagalatiya igice cyaho cya 3, turasoma umurongo waho wa 10. Abagalatiya 13, Abagalatiya igice cya 3 turasoma umurongo waho wa 14, cyangwa se kaduhere 13. Haragira hati, Kristo aducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko, ahindutse kivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo, kwizera kubone uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Amen. Kwizera kugira ngo kugire uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Imana rero ibwiye Aburahamu, iramusezeranije ko imuhaye umugisha, imusezeranije umugisha, imusezeranije kugira ahantu ava. Iramubwiye ngo nave muri Uri y'Abakaludaya. Ese wowe aho Imana ikubwira kuva uri kuhava? Kubeshaho rivuga ngo baho mu gihe bari gupfa, rivuga ngo rama mu gihe bari gukenyuka, rivuga ngo shaka mu gihe utari gushaka, rivuga ngo kira mu gihe wari urwaye. Itegeko ry'Umwami Imana riri ku buzima bwawe. None rero ngo Kristo yaducunguriye kuvanwaho umuvumo w'amategeko. Hari amategeko yarashyizweho na ba sekuruza, hari amategeko yarashyizweho n'abarozi, ariko aka kanya Imana irakubwira ngo iri tegeko rikuweho. Iri tegeko ryategetswe ku buzima bwawe, ngo uzapfa udakize, ngo uzapfa ntaho wigejeje, ngo uzapfa ntacyo ubonye. Iryo tegeko rikuweho, Imana irikuyeho, kuko Imana iragukeneye, kuko uri umuntu w'ingenzi, uri umuntu w'umumaro, uri umuntu w'agaciro imbere y'Imana. Mu maso y'Imana uri umuntu ukomeye, uri umuntu w'agaciro. Humura, tuza, wikugwa umutima n'ibyo ubona. Hari itegeko ryategetswe ku buzima bwawe. Iyi saha rigiye gukurwaho, iyi saha Imana irikuyeho. Imana ihinduye ubuzima bwawe. Hari ahantu Imana igukuye, uko wemeye kuva mu byaha, uko wemeye kuva mu ngeso mbi, Imana igiye kukugeza ahantu ukwiye kuba uri. Igiye kukwicaza mu ntebe wari ukwiye kwicaramo, igiye kuguha agaciro wari ukwiye, igiye kuguha icyubahiro wari ukwiye. Imana igiye kuguha urugo wayisabye, Imana igiye kuguha ubuzima wayisabye, Imana igiye kuguha imibereho wayisabye. Ariko ikigusaba, kubera ko wamaze kuva mu cyaha, kubera ko wamaze kureka ikibi, niyo mpamvu Imana yiteguye kukugirira neza. Ikigusaba ni kimwe, iracyagusaba guhindukira ukava mu byaha, iracyagusaba kwezwa. Imana ibwiye Aburahamu ngo nave mu gihugu cya Setera, nave muri Uri y'Abakaludaya. Abakaludaya bari abantu bacuruza ibigirwamana. Rero Imana imukuye muri Uri, Imana imukuyeyo, irashaka agera muri Kanani ye. Imana irashaka ko winjira muri Kanani yawe, ariko kugira ngo ugere muri Kanani yawe iragusaba kugira ibyo usiga, iragusaba kugira ibyo ureka. Urasiga ingeso mbi, urasiga ibyaha, urasiga ibikubata, urasiga ibikugenza, kugira ngo ubone kwinjira muri Kanani yawe. Imana iragukeneye, Imana iragushaka. Nakubwira ngo iyi saha Imana yiteguye kugira neza. Ba maso usenge, ba maso usenge. Yesu ashimwe. Bene data, nshuti z'umusaraba, tubahaye ikaze kuri Minijuru TV, ikusanyirizo ry'ibitekerezo, ubutumwa, ibiganiro, inyigisho, inama, indirimbo n'ibindi. Turabakiriye rero, ni karibu, tubahaye ikaze. Abari mu gihugu cy'u Rwanda, mu mujyi wa Kigali, intara y'Iburasirazuba, Amajyaruguru, Amajyepfo, Iburengerazuba, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, Tanzania, Uganda, Congo, Kenya, Mozambique, Zimbabwe, Zanzibar, abari Afurika y'Epfo, abari Ethiopia, abari no mu bihugu no mu migabane itandukanye,
abari muri Amerika, abari Canada, abari mu Bufaransa, abari mu Bwongereza, abari mu Bubiligi, abari Colombia, abari ahantu hatandukanye, mwese ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Reka dusenge Imana. Data, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ngushimiye neza n'urukundo rwawe, ngushimiye ko abanye natwe uyu mwanya. Rero turagusabye ngo bane natwe mu ijambo tugiye kumva, ugire aho dukora n'aho tugeza. Ngewe ugiye kurivuga n'aba ari njye, abaryumva n'aba ari bo, wiheshe icyubahiro. Mwuka wera aganze ku buzima bwanjye, Mwuka wera ngereho, ndetse n'abazaryumva bose bategura imitima yabo babashe kumva no kumvira. Mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu wakoze, amen. Nabazaniye rero ijambo nk'uko bisanzwe bene data, ijambo rikubwira ngo va mu byaha, va mu byaha, va mu byo urimo, va mu bikugose, va mu bikugwanya. Rikubwira ngo hari ahantu Imana igiye kugukura. Riravuga ngo hari ahantu Imana igiye kugukura ikugeze aho yateguye kuba. Hari ahantu Imana igiye kugukura ikugeze aho yateguye kuba. Bibiliya iratubwira mu itangiriro inkuru y'uwo bita Aburahamu. Yitwaga Aburahamu, Imana imuhindurira izina. Mbere yuko imuhindurira izina yabanje kumubwira ngo nave muri Uri y'Abakaludaya kwa Setera ajye mu gihugu izamwereka. Icyo gihugu izamwereka yarakimuhishe, ntiyakimubwira, ariko nyuma iza kumumenyesha ko ari Kanani. Rero Imana irakubwira wowe nkurikiye aka kanya, iyi saha, uyu munota, irakubwira ngo va muri Uri y'Abakaludaya, va mu byo urimo, va mu cyaha, va mu kibi, va mu ngeso mbi, va. Imana irashaka ko hari ahantu uva. Bibiliya reka dusome icyo itubwira. Iratubwira ngo Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu ujye usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Imana iramubwira ngo va mu gihugu cy'iwanyu ujye mu gihugu nzakwereka. Iramubwira ngo usige n'umuryango wa so, usige byose. Imana itegetse Aburahamu gusiga byose akayikurikira. Gusiga umuryango, gusiga ibyo yari atunze, gusiga, yasize byinshi cyane. Mu byo yasize harimo n'ibigirwamana byo kwa Setera. Aramubwira ngo ujye mu gihugu nzakwereka, ati nzaguhindura ubwoko bukomeye. Imana ibwira Aburahamu ko izamuhindura ubwoko bukomeye. Irangije iramubwira ngo uzaba umugisha. Harimo guhinduka ubwoko bukomeye uhinduwe n'Imana. Iyo umaze guhinduka ubwoko bukomeye uhinduwe n'Imana, uba umugisha. Uba umugisha. Kuba umugisha ni ukuhe? Ni uko abantu hari icyo bagukeneraho bakakibona. Ni uko uba ubasha gukemura ibibazo abantu bamwe bafite. Hari ibibazo bimwe abantu bahura nabyo ubasha gukemura. Uba uri umuntu w'ingenzi ku bantu. Uba uri umuntu w'ingenzi muri karitsiye utuyemo. Uba uri umuntu w'umumaro mu gihugu cyawe. Uba uri umuntu w'umumaro mu isi ubarizwamo. Uba uri umuntu w'umumaro mu itorero ubarizwamo. Imana ibwira Aburahamu ngo uzaba umugisha, ngo kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Kubera ko uri umugisha, nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Uri umugisha kugira ngo umuntu abone umugisha, nuko azakwifuriza umugisha. Mu kukwifuriza umugisha kwiwe bizatuma ngewe muhereza umugisha, kubera ko yakwifurije umugisha. Umva mwene data, Imana iragusaba kuva mu byaha. Iragusaba kuva muri Uri y'Abakaludaya. Iragusaba kuva muri karande zo mu muryango. Iragusaba kuva mu matiko. Iragusaba kuva mu ntonganya. Iragusaba kuva mu byo urimo wishingikirije. Imana iragusaba kubivamo. Numara kubivamo, ujye mu gihugu irakwereka. Hari Kanani Imana yagusezeranije. Hari Kanani Imana itujyanamo. Hari Kanani Imana ikwerekezamo. Ariko iragusaba ngo uve mu byaha. Iragusaba kuve mu byo wibwira. Imana iri kugusaba kuva muri Kanani. Imana iragusaba kuva muri Babuloni. Imana iragusaba kuva muri za ngeso zawe mbi. Imana iragusaba kugira ibintu uvamo ikagira aho ikujyana. Kugira ngo ubone Kanani yawe, ni uko igusaba gusiga byose. Iragusaba gusiga ibyo witaga inyungu zidakiranuka. Iragusaba gusiga ibyo witaga inyungu bitarimo gukiranuka. Biragusaba kureka ibyo wakoraga bitarimo gukiranuka. Imana iragushaka. Bibiliya iratubwiye ngo nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Abakwifuriza umugisha bazabona umugisha kubera ko uri umugisha. Ni ukuvuga ngo icyo ushaka abantu bakugirira aba icyo bagirira. Kugira ngo abantu babone umugisha uvuga uturutseho, ni ukuba uri umugisha. Kugira ngo ubone umugisha, ni uko uhura n'abanyamugisha. Imana iguhuze n'abanyamugisha. Imana iguhuze n'umuntu yateguye ku buzima bwawe urimo umugisha wawe. Ariko mbere y'uko iguhuza nawe, irabanza
ikugira umugisha. Bibiliya tubwira ngo kandi uzakuvuma nzamuvuma. Ntabwo Imana izavuma utakuvumye, ntabwo Imana izavuma uwo washatse kuvuma, ahubwo uzakuvuma izamuvuma, kubera ko wowe utari umuvumo ahubwo uri umugisha. None umuntu nakohereza umuvumo, nta muvumo ufata umugisha, aho kugira ngo ufate umuvumo uzafata umugisha. Rero aka kanya umuvumo wiwe akuvumye uzasubira ku buzima bwe. Rero nagusabira umugisha kuko uri umugisha azabona umugisha, nagusabira umuvumo kuko utari umuvumo azabona umugisha, azabona umuvumo. Wa muvumo agusabiye uzahindukira umusange, ariko nagusabira umugisha, umugisha uzakubaho. Iyi saha nabwiwe ngo babwire ngo Imana yashaka ko mugiraho muva. Imana yashaka ko muva muri uriya bakarudaya. Imana yashaka ko muva mu byaha. Imana yashaka ko muva mu ngeso mbi. Imana yashaka kuva mu byo wibwiraga. Ushobora kuba nta byaha ubwira bikabije, ariko hari ingeso zakunaniye, hari uburyo witwaraga nabi. Imana iragusaba kugira ahantu uva. Imana ibwira Yesaya, yari ishaka gutegura umuntu yatuma ngo ninde watugendera. Yesaya aravuga ngo ni igihe bari gutuma, ariko mbere yuko avuga ngo ni igihe bari gutuma, yarabanje ifata ikari rimukoza ku munwa, iramubwira ngo iri rigukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe gukuweho, ibyaha byawe urabibabariwe. Yesaya yahamagawe atarakozwe ikara ku munwa, ariko Imana yareba iravuga ngo kugira ngo umbe Yesaya, reka manze mukoze ikara ku munwa. Nimukoze ikara ku munwa, ibyo azavuga byose azavuga ibiturutse kuri nge. Ntabwo azavuga ibintu yikuriye mu kanwa ke, ntabwo azavuga ibintu yihimbiye, ahubwo kuko yakorejwe ikara ku munwa azavuga ibyo mushyizemo. Imana iramutegura, ariko iri kumutegura kugira ngo imutume. Ibanza kumukoza ikara ku munwa kugira ngo ibyo azavuga byose bitazaba biturutse mu ntekerezo ze, bitazaba biturutse mu myumvire ye, bitazaba biturutse mu migendere ye, ahubwo bizaba biturutse ku Mana. Rero kugira ngo bituruke ku Mana, nuko Imana yabanje kumukoza ikara hehe? Ku munwa. Irangije amubwira ngo iri gukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe gukuweho, ibyaha byawe byose ugize ute? Urabibabariwe. Imana iramubabarira, ariko nuko Yesaya yemeye gutumwa n'Imana. Reka twongereho amagambo dusanga mu gitabo cy'Abagalatiya igice cyaho cya 3, turasoma umurongo waho wa 10. Abagalatiya 13, Abagalatiya igice cya 3 turasoma umurongo waho wa 14, cyangwa se kaduhere 13. Haragira hati, Kristo aducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko, ahindutse kivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo, kwizera kubone uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Amen. Kwizera kugira ngo kugire uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Imana rero ibwiye Aburahamu, iramusezeranije ko imuhaye umugisha, imusezeranije umugisha, imusezeranije kugira ahantu ava. Iramubwiye ngo nave muri uriya bakarudaya. Ese wowe aho Imana ikubwira kuva uri kuhava?